Nshuti bavandimwe ba radio ijwi ry'ibiyaga bigari ariyo la Voix des Grands Lacs ndabaramukije. Nk'uko mubibona kuri ekran ya televiziyo ni kumwe n'umuvandimwe wacu komanda François Mutuyemungu, niwe dufitanye ikiganiro twembi gusa kugira ngo atugezeho ubunararibonye bwe, atugezeho amakuru yo mu karere ka la Voix des Grands Lacs nyine ikunda gukurikira ariyo Afurika n'ibiyaga bigari. Noneho ababishoboye muze kubaza ibibazo kuri za komantere zanyu, tuzashaka umwanya tubasubize. Muvandimwe François Mutuyemungu, urahora akomeye. Turakomeye cyane bwana ambasaderi Jean Marie Vianney. Murakoze kandi kuba mwadutumiye ngo tuganirize abanyarwanda kuri La Voix des Grands Lacs. Ya uyu munsi nanjye reka mba umunyamakuru rwose nkubaze, dore ko wigize ubundi niwe munyamakuru wacu specialiste w'ibibazo byo mu karere, ariko uyu munsi nishimiye ko tuganira ari njye ukubaza kandi sinibukuvune cyane. Ibyo tweme insanganyamatsiko rero y'uyu munsi ntabwo yiga ibibazo byinshi. Ikibazo cya mbere twibaza ni amakuru nyine ava muri Nord Kivu avuga intambara igisirikare cy'u Rwanda na M23 bakomeje gutera kuri Congo, abantu bicwa, ibihumbi bajugunya ku mijyi imwe n'imwe cyangwa ku misozi za Mweso, za Sake n'ahandi bakarasa, kandi ahantu hatuye abaturage benshi bakoresheje bya katyusha. Indi ngingo ya kabiri tubiganiraho nanone mu magambo atari maremare cyane ni urugendo rwa Paul Kagame, uwo mukunze kwita Kaga ku yandi maradiyo, urugendo ari gukora muri Amerika ngo yagiye muri Rwanda Day, wa munsi w'u Rwanda rw'Abanyarwanda, ariko bindobanure kuko ntabwo bajya muri biriya bintu ari Abanyarwanda bose. Uraza kutubwira abari bo kuko nubwo utari muri Amerika ariko uri hafi yaho muri Canada. Noneho tunibaze icyo urugendo n'amagambo yahavugiye bishaka gusobanura, icyo bisobanuye. Amagambo yavuze kuki yafashe disikuru akavuga nk'uko adasanzwe avuga ari mu Rwanda, ahinduka umumarayika, avuga amasengesho menshi, aduhamagarira twese gusenga n'abazungu bari bahari. Yanabanje gukeka ko atari we, yari yabaye nka pastori. Duhere ku ngingo rero ya mbere, amakuru abera mu bihugu by'ibiyaga bigari. François, ijambo ni ryawe. Murakoze. Dutangiriye mu burasirazuba bwa Congo, ndakeka aho wifuza ko ariho tuganira kubera ko tumaze iminsi tubona ibintu birimo kuhabera. Mwabonye ko hajemo ingabo za SADC, aho harimo ingabo za Malawi, ingabo za South Africa ndetse n'ingabo za Tanzania. Mu byumweru byashize twakomeje kubona indege nyinshi cyane zigumya zizana ibikoresho hariya kuri Goma ndetse n'abasirikare. Tukaba tubona ko muri iki cyumweru turimo turangiza batangiye mu by'ukuri kwinjira mu mirongo y'urugamba, aho nko mu minsi itatu ishize ine tumaze iminsi turimo tubona ukuntu harimo kuba uguhangana gukomeye, ariko SADC na FIDES bakaba barimo kurwana mu buryo budasanzwe, uburyo barimo guteguramo ibitero byabo, aho ubona ko bafite gahunda yo kubanza kujegeza ingufu z'umwanzi, iyo tuvuga umwanzi tuba tuvuga RDF M23. Icyo babanza gukora turimo kureba ni ukubanza kusibura ahantu hari imbaraga zikomeye, hari ibikoresho, hari abayobozi, bakabanza bakahasenya. Harimo abantu bibaza bati se ko turimo kubona FARDC na SADC batihutisha ibintu, ariko njye nkeka ko biri muri strategi z'abari abajeni de komba baba ba SADC cyangwa ba FARDC zo kubanza guca intege umwanzi hakoreshejwe za bombardment. Aho ukabona ko RDF M23 bo bakataje barimo berekeza za Rubaya, niyo mpamvu mwakomeje kubona intambara zirimo zibera hariya hejuru ya Sake, abantu batahazi ni aho Kivu kirangirira neza kuri mutwe kuri rya hembe ry'Ikivu, buryo uka tuvuye ahantu bita Mugongo ukamanuka kuko kiriya Kivu kimeze, ugira aho bita muri Sake niho ukatumanuka kugeza za Minova werekeza Bukavu.
imirwano mu isake n'irya hejuru n'irya misozi ziri hejuru bakamaze iminsi barwanira ahantu bita muri za Mushaki za Karuba bakarwanira ahandi hantu muri za muremure hariya ariko ibyo byose ikabyototera bamanuka basa n'abashaka kugira ngo begere ahantu bita Rubaya ubona ko ziriya ntamba nta kindi zigambiriye ni ukugira ngo barebe ko bakupa iriya rute Minova bashoboye kuyikupa urumva ko byabohera kwinjira muri Rubaya hariya bakajya gucukura koruta ukabona ko barimo gusa n'abatanguranwa kuko barabizi neza ko FARDC na SADC barimo bategura ibitero simusiga offensive zizaba zikomeye ukabona ko batanguranwa no kugira ngo barebe ko bagira icyo bageraho cyabageza ku mishyikirano mbere y'uko urwo rugamba rutegura ukabona ko mu by'ukuri strategi za SADC na FARDC barimo baratwara urugamba ku buryo buri systematique aho ubona ko barimo gukoresha mu kirere haba indege zaba za drone zaba za helicopter twabonye mu minsi itatu ishize ko na zirya panshi z'abanyamerika zinjiye mu mirwano ubwo RDF 23 bari bakamejeje ntabwo byari byoroshye imirwano yari ikomeye cyane ndetse n'uyu munsi n'uyu munsi intambara zari zikomeye aho turimo kubona ko noneho FARDC na SADC barimo kwatakira icyarimwe kuri fronti zose ibi ni ibintu birimo kubona ko birimo gucanyanyikisha bariya bagabo ba 23 RDF muri za Nyiragongo hose haba hari za Tongo ndetse na za Rucuro ariko wagera muri Masisi ukabona ko akise zose barimo kuzigabaho ibitero tukabona na Bazalendo nabo bakomeje guhagarara neza muri eneo ya za Rubaya hariya ariko amabombardement akomeye cyane kandi ari cible turimo turayabona urabona ko SADC ifite ibikoresho bikomeye cyane kandi mu gihe bafite n'ikoranabuhanga kuko bafite mu kirere naho ubona ko RDF ifite ikibazo cyane 23 ubu nta kirere bafite nta ndege bafite zibafasha aho kubona ko FARDC na SADC bo bafite ziriya drone bafite ziriya za Sukhoi 25 bakagira ari amahelikopteri ya panshi n'ibiki byose ku buryo ubona ko mu by'ukuri urugamba rwa FARDC na SADC uburyo barimo kurutwaramo strategikema birigaragaza neza ko barimo bategura igitero gikomeye cyane ariko babanjije guca intege uwo bahanganye uko ubona ko bagenda basibura ibirindiro bikomeye basibura ahantu hari intwaro cyangwa hari abayobozi nibyo kintu turimo tugenda tureba intambara irakomeje rero kandi ni muri twayita ngo iri nko muri Puemoro niko twayita hari ukuntu urimo kubibona abatayibona batamenyereye gukurikirana ibyo intambara bakumva ko FARDC na SADC ntacyo barimo gukora barimo gutinda ariko mu by'ukuri urebye ku bantu bakurikira bamenyereye amastrategi atandukanye y'igisirikare urabona ko FARDC na SADC ikintu barimo gukora ni ukubanza guca intege umwanzi ariko ukabona ko RDF 23 bo barimo gushyiramo imbaraga cyane nubwo batakarizamo abantu benshi bongeramo abandi kugira ngo bagumye barebe ko bagira Rubaya bafunge n'uriya muhanda werekeza muri Kivu y'Amajyepfo kubona ko niko gashushanyo bafite basa n'abatanguranwa mu gihe SADC itari yinjira neza muri linye cyangwa ku mirongo y'urugamba ariko ukabona ko mu by'ukuri ari ibintu biri cordone kandi ubona ko bifite ikintu bigamije kuko ziriya bombardement zirimo kuba ntabwo RDF 23 bigeze babitekereza ari nabyo mwaje kubona ko bateye n'igisasu hariya imugunga mu by'ukuri ni hafi ya Goma ni umujinya bari bagize kubera ko bari bakubitiwe bari bagize perte ikomeye cyane kubera ko ziriya bombardement zaba indege zaba helicopter ndetse n'izibunda binini cyane bakoresha byari byabagoye cyane byabashegeshe nicyo kibamo kiriya nk'ibisanzwe rero buriya nk'uko mumenyereye ni ziriya strategi za FPR za RDF ya 23 zo gutera ibisasu mu baturage nkeka ko ni strategi bakunze gukoresha iyo bashaka kumenera nk'ahantu babona ko batahafite ibyitso barabanza bagateramo ikibumbe kugira ngo habe panike
iyo habaye panique rero ya uko ba baturage barimo bahunga banyuranyuranamo nabo baraprofita bakamuvinga bagatambuka. Njye nk'icyo kintu ubona babikorera no kugira ngo batere panique mu baturage ko n'abaturage bahunge, iyo abaturage bahunze noneho bahita batandukanya umwanzi batandukanya umwanzi n'utari umwanzi. Bo nicyo ndakoresha ijambo umwanzi n'utari umwanzi, buriya yaba RDF 23 yaba na FARDC na SADC bose bitana abanzi, muri nizo terime z'intambara niko babyita. Uwo muhanganya wari umwanzi wawe. Ibi byose kandi nushobora kugenda dukurikira tureba tubona ko mu by'ukuri iyi ntambara twavuze ngo yafashe shape, yafashe shape kandi kuko nibyo. Kandi ukabona ko mu by'ukuri SADC nubwo yageze mu mirongo y'urugamba hari byinshi bitari byatangira, kuko turimo tubona ko aya mabombardement barimo ari mu buryo bwo guca intege ya RDF 23 kugira ngo umunsi nyirizina wo gukora offensive bazabe bazi imbaraga z'umwanzi aho zihagaze, aho zerekeje, aho ziherereye. Nkeka ko aricyo aka kanya FARDC na SADC barimo gukora ni uguca intege bariya bahungu ba RDF 23. Urakoze cyane. Hari izindi nkuru twumvise muri iyi minsi. Iya mbere baratubwiye bati Museveni noneho nawe yagiye mu ntambara ku buryo bugaragara, yohereje abasirikare benshi. Yaba iyo nkuru nayibwiye ubwa mbere n'abana abasore n'inkumi bo muri Congo ubwabo bariya bigoma no muri iriya misozi iri ku muhanda ugana Buragana, bavuga bati twababonye, twabonye abasirikare ba Uganda benshi n'ibikoresho byinshi. Ibyo ngibyo banza ari byo koko, kuko na guverinoma ya Congo hari icyo yabivuzeho. Ikindi cya kabiri ni ziriya mpuha uravuze uti bararasa abaturage kugira ngo babirukane mu misozi batuyemo, babirukane mu mazu yabo bayasenye babice, ariko noneho bakongeraho n'indi ntwaro ya kirimbuzi mediatique, bakahimba inkuru za intox aricyo ubundi mu Kinyarwanda bita rumeur harya ubwo ni mu Gifaransa, mbivuze ni mu Kinyarwanda ni iki? Impuha. Yes, impuha rero ikomeye cyane yasohotse muri iyi minsi ni ukuvuga ngo SADC yavuze ko itateze kuzafatanya n'ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Congo arizo FARDC, ngo kubera ko FARDC ikorana n'abawazalendo. Icyo kintu twaragerageje kubikurikirira dushakisha hose Kinshasa, dushaka igoma, dushaka abegereye abo basirikare ba SADC n'abegereye igisirikare cya Congo, bose baravuga bati iyo nkuru rwose ntabwo ari iyacu. Uza kumenya ko yaturutse i Kigali, wewe wabibonye ute? Iyo nkuru yaje ite? Wayibonye ute? Wayisesenguye ute? Waje kumenya aho ituruka? Urabona bari abagabo ba Kigali bafite icyo twita Armen Merike, ni abasirikare bo kuzi imbuga nkoranyambaga za social media, nibo bazanye kiriya gihuha. Mu by'ukuri wabonye ko kuva SADC yaza noneho basigaye bandika mu Cyongereza, aba harimo na gahunda yo kudemoraliza cyangwa guca intege bihugu baturukamo, bakaba aribo bari bazanye kiriya gihuha, ariko kikagira kwamwe mu maradiyo cyangwa muri za cano z'abakongomani bazi ko bahubuka badafata umwanya wo gutekereza ku bintu. Ariko mu by'ukuri twese turabizi ko South Africa nta kibazo ifite, nko twabonye twabonye ko uyu munsi ku mirongo y'urugamba za bombardement zirimo twabonye tureba imbunda bikomeye cyane, amatanke, indege, ibiki byose bari ku rugamba. Ni gahunda, ni propaganda za Kigali bari bakoze kugira ngo barebe ko batera ibihuha mu bakongomani, naho bazarendo nta kibazo bafite. Nibyo nakubwiraga ubu ngubu ahantu bita muri kapitali ya Korta hariya Irubaya, nibo bahagenzura cyane. Kandi nk'imirwano imaze iminsi ibera hariya za Tongo memo na hariya hose za Masisi, bazarenda babihagazemo neza cyane. Ibi byose ko iyo bazanye biriya ni propaganda kugira ngo barebe ko baca abantu intege bagira gute, ariko sinisanga ngo uvuga ngo wazarenda ngo bagomba guhagarara. Ko muri strategi za gisirikare ninde musirikare wakwanga gufatanya n'undi muntu, cyane cyane ko bariya bazarendo atari imitwe irwanya leta, turimo turavuga abaturage birwanaho kandi bamaze kugaragaza
ndakumenyesha ko rwose mu by'ukuri iyo bazarenda bataza kuhaba nkeka yuko aka kanya iyi ni fagise tubona ntabwo ari gushobora kwiyorganiza kubigeza ahangaha aka kanya niba ari abazarendo bitanze kandi izi ntambara barimo niwabo niwabo uzabasanga ku gasozi bazarwana nicyo turimo tubona kuko n'abantu bacunze imisozi bavukaho RDF 23 bahageze bagomba kurwana kandi abazarendo bamaze kuba experimenti muri izi ntambara barazimenyereye cyane urabibona ko bagize umusaruro ukomeye cyane ni nayo mpamvu ukunze kubona ko nyuma y'amabombarduma bari abagabo ba RDF 23 iyo bashwanyaguritse batatanye bahunga bombarduma kenshi mubona ko bakunze gufatwa na bariya bazarendo ibigaragara ko ni propaganda kubera ko babonye ko bazarendo baranyeye kugera kuri objectifu kandi koko ni mu gihe niba ari abantu kongo igomba kuzashimira ni bazarendo kuko iyo bataza kuhaba Kagame aba yarafashe ziriya kivu zombi abazibitseho niyo mpamvu ubona ko n'uyu munsi wa none intambara zamunaniye nawe kuvuga ngo South Africa ngo yavuze ko itaza uprezidanga ngo yavuze ko ngo batazarwana tanke bazaba bariya babazarendo batabahagaritse yabyo ni ukubeshya kubera yuko ntaho babivugiye n'impuha zari zatanzwe na Kigali ni ariyo ya Armeni Merike za Kigali ziba ziri aho zishaka gusumpanya no gutanga inguva niyo mpamvu iyo tubwira abanyarwanda ngo akenshi na kenshi bajye bakurikira amaradiyo nk'aya maradiyo yacu kuko buriya dutanga amakuru twa verifiye twabanje kumenya imvo n'imvano maze iminsi wumva nk'izindi propaganda kubera Kigali gutinya u Burundi kubera ko Abarundi barangije kwipanga bavuge bati twebwe twiteguye ko noneho Kigali nibo Kagame na RDF nongera kudusomburutsa gakeya tuguma guhita dukora intambara ubwo bwo babafitiye mu majyepfo nibwo bashiftinga bugatwara muri Congo ngo twishe Abarundi 500 ngo twishe 400 azi ukibaza mwishe 400 nta ntambara yabaye ukaba guti abo 400 mwica bari hehe ariko mu by'ukuri ukabona ko mu by'ukuri nubwo babafitiye na za propaganda ngo barebe ko Abarundi bacika intege kubera ko Abarundi bahagaze neza muri intambara ya Congo naho tuvuga ko buriya Abarundi bataza kubamo Kongo baragize ikibazo fagise yagize ikibazo kubera ko Kagame ashobora kwinjira muri Rusizi hariya akazamuka muri ya misozi ya za Minembwe ubundi nkeka ko amakuru aba yayanda kubera Abarundi bahise baza gufatanya na FARDC banyuze muri ya masezerano yo gutabarana ukabona ko byagize umusaruro ukomeye cyane kuko Kagame gukora infiltration cyangwa kwinjira anyuriye mu majyepfo byaramunaniye kubera ko indyarya n'indyamirizi tactique zose za Kagame yakoresha hariya Abarundi barazizi ni inyeshyamba ku nyeshyamba bya kiriya gisirikare cy'u Burundi cyabayeho inyeshyamba cyane amanyanga Kagame akoresha muri RDF yiwe nabo bijya gusa niyo mpamvu mbonye ko kwinjira mu majyepfo byaramunaniye kubera Abarundi bamubereye ibamba buriya imirwano igiye iba amabatayo menshi cyane yagiye atikirira muri kiriya kibaya bashaka kugira ngo bapasture bazamuke bajye muri ya misozi ya za Minembwe bakahagira bagasanga Abarundi buriya na mbere y'uko bivugwa Abarundi bari barahageze kera barambutse kuko nabo bagomba kujya gukingira Red Tabara mu by'ukuri iyo batabikora nabo nkeka ko baba barabinjiranye ko bigaragara ko Red Tabara mu by'ukuri RDF kandi bashaka kugira ngo bamanuke bajye gutangiza umutekano muke cyangwa gutangiza intambara mu Burundi kubona ko ari izi ntambara turimo tureba mu mpande zose kandi ubona ko mu by'ukuri umuntu bita Felix na timu bari kumwe bagiye bazitwaramo neza cyane intambara twakurikiranye umwaka n'icyo bashize ubona ukuntu bagiye babyitwaramo n'imitego myinshi cyane ririmo ukabona ubona aho bigeze na ya siyaje ikagambana ariko ntabwo buriya nayo yabuze icyo ikora kuko buriya nayo itaza kuza Kongo ntiyari kubona umwanya wo kwiprepara nubwo baje bafite agenda kashe yo kuzakora ikintu kimeze nka zone tampo ariyo Kigali bavuga ngo ni buffer zone ariko mu by'ukuri ni ka gakino ka Museveni ari nabyo yakinnye Habyarimana iyo bashyizemo zone tampo ako gace k'inyuma bagafashwe baba bakemerewe ukabona ko mu by'ukuri ibyo aricyo kintu cyabananiye bakarinda bagenda sadaka yo kuba ijemo nabyo biragaragaza ko ari indi diplomasi igihugu cya Congo cyakoze kugira ngo cyumvikanishe ikibazo ukabona ko noneho dukeka ko iki kibazo kigiye gukemuka nahoze mbabwira ngo
iki cyumweru cyose gishize ari amabombardement akomeye cyane aho RDF 23 barimo kugumya bagenda bahagwa ari benshi birako nimba mu minsi ishize Kagame yarongeyemo 3,200 uvuga ko yashaje kuramplasa ababa bakomeye cyangwa bageze gute kandi nkuko musanzwe mubizi ukuntu RDF irwana iyo bafushije ijana binjiza 200 bagenda badubura umubare w'abo bafushije kugira aho bongeramo 3,200 hari ikintu biba bishatse kuvuga cyane cyane ko twabonye uburyo Kongo irimo kugenda ibatagetinga buriya ari amadrone asigaye acunga ahantu hari abayobozi ba kiyongozi aribyo byamwabonye byabaye zanyongeraho baguwe gitumo hagapfa aba senior officers benshi cyane baba ba RDF cyangwa aba M23 bikongera no kuba iki canga ku nshuro ya kabiri hari ibindi bitavugwa buriya kuko n'umunsi w'ejo meme n'uno munsi target zagiye ziba ziriya drone ntabwo zijya zipfa kurekura misile batabonye ahantu hari abayobozi ibyo bikwereka ko mu by'ukuri peritene nyinshi cyane kuri RDF M23 nubwo batarimo kubivuga nubwo ikigali baririmba ngo bishe barundi ariko mu by'ukuri mwabonye ko mu minsi itatu ishize batweretse ahantu hanyuze ziriya panshi z'abanyamerika uburyo zari zamenaguye bari abahungu bari 23 RDF imitwe ariko ikigali barabifata y'amafoto ngo dore ibintu twakoze abarundi ariko mu by'ukuri bari abantu ni RDF M23 hariya za mushaki kwereka ko niba bageze ku gipimo kigarimo gufata imirambo yabo ya RDF M23 akaba ariyo batangira gusirikiza ngo bishe barundi kandi indege zakuza mu operasiyo tureba nta mirwano ku butaka yabaye ntaki bikwereka ko mu by'ukuri babona ko ziriya propaganda za kigali barabizi ko bari mu ntambara ikomeye cyane Kagame ashaka kubakurura mu ntambara directe barwane wenda berekeza rubaya ariko Kongo ukabona ko guna sadake barimo kubanza bo gukoresha strategi zo kubanza gupirona utataka gupirona ugapirona kugeza igihe umwanzi azashirira intege aribyo nkwereka ko izi pironaje zibaye iminsi igera kuri n'itanu zifite ikintu zirimo zitegura offensive icyo ari cyo cyose izaba ariko umunsi wo ku nakumenyesha ko bizabera icyarimwe RDF 23 ishobora kuza dutangaza cyane tubonye ko nta kintu bari bibitseho kuko aya mastrategi ubona sadake na fayde se bafashe yo kujya babaterera icyarimwe izi bomba duma turimo tuvuga zirabera icyarimwe ku maposisiyo yose ya RDF 23 ku buryo iyo biri ikicanga biba biri mushaki biba biri karuba biba biri hano za muremure hose biba biri rucuro biba biri hariya za tongo ibyo birimo ibindi biri hano muri za nyiragongo ibyo bikaba bikwereka ko mu by'ukuri izi atake ziri synchronize mu mpande zose z'urugamba kandi ukabona ko fayidese na sadeke mo gukoresha ibigunda bikomeye cyane bishegesha RDF 23 ni muri kadire yo kubanza guca intege bariya abahungu noneho nibazamara kubona ko ingufu bazi baciye baba bazi nibyo bibitseho baba bazi hari ingufu aho bifite ibyo bikoresho n'iki byose nk'ejo bundi hari imbunda zari muri musozi wa muremure nazo nizo basaga n'abishyigikirijeho ejo babonye ko siko yazinyuze hejuru irazishwanyaguza uriya mujinya mwabonye batera bombe ni umujinya bimaze iminsi bigera birimo kubabaho bakabasha kugira ngo barebe ko batera panike kuri kote ya Goma ariko mu by'ukuri nta kindi kirimo kubibatera ni peti cyangwa ni ugutsindwa ni ugumya gutakaza benshi na byinshi ku rugamba kubera ko urugamba barimo barwana bo barashyiramo imbaraga nyinshi guverinoma na sadeke bo bagashyira bagakura intambara irimo ubwenge bwinshi cyane ubwenge intambara yo gutinza intambara ntabwo ari gutinza intambara ni gutagetinga umwanzi ahantu ari mwinshi ukamubombarida ariko utamwatatse ukabona ko RDF 23 bo bashaka kwataka kugira ngo habeho intambara amaso ku maso abandi bo bakabimiyo shanse bakababombarida n'indege mu kirere kandi n'ubundi zikabashwanyaguza bikwereka ko iyi ntambara ukuntu irimo kugenda nkeka ko ari strategi
Fides na Sadek bafashe nziza nibashaka bazagire elastic ibe ndende kuko birasaba Kagame kugumya yongeramo ibikoresho abasirikare mu gihe kiza mu kwezi kumwe amezi atatu ndakumenyesha ko Kagame atazaba RDF M23 ntabwo bazaba bari capable kugumya kurwanya ino ntambara kuko ino ntambara irahenze cyane ikindi cya kabiri iri sophistike kubera ko Congo ifite ikirere ifite mu kirere ifite no muri space ikagira na imbunda zikomeye cyane South Africa zarazamuye Congo yaguze bihagije ukabona ko mu by'ukuri izi ntambara Kagame yatangije ntabwo yigeze ye expecting ko bizagira aha hantu kandi nababwiye ngo Kagame yapanze intambara na bariya bakabarebe na barakamuganga bapanga intambara bayipangira FARDC iri mix nabo bari pro RDF ntabwo bize bapanga batekereza ko ari ahantu bazahurira na Wazalendo baravuga bati buriya Wazalendo tuzagenda dushake bariya bamayimayi tubakubita 500 ba shefu babo badufashe kwifatira goma nta kibazo ubundi twikomerezemo ukabona ko bagizemo ampeshuma nyinshi haba mu buryo bwa Wazalendo yatumye batagira kuri objectifu noneho Wazalendo batuma na Faci na Felix nawe na timu bafatanyije bakora babona umwanya wa diplomasi kugira ngo bagire kuri byose tubona bakoze kugeza ubwo bona na Sadeki noneho yinjiye mu ntambara urakoze cyane muvandimwe Francois Mutuyemungu ibyo uvuze byose ndabyemera rwose kandi umuntu amanika agati yicaye igihe cyo kukamanura agahaguma nibyo bizaba ku Rwanda ndavuga u Rwanda kuko ibyo ari byo byose ni u Rwanda ruri kurwanira muri Congo ntabwo tugomba kujya duhora tuvuga gusa ngo ni Kagame yateje abana b'u Rwanda intambara ubu nibo bari gupfa ntabwo ari abana ba Kagame bapfa ubungubu yibereye muri Amerika urabizi ko yagiye no mu masengesho ntabwo nari nzi ko Kagame yemera ibyo gusenga bahoraga bavuga bati imana tugomba gusenga ni umuntu witwa Paul Kagame none nawe asigaye asenga ya mana wumvise amagambo yavuze muri kiriya bise prayer breakfast kibera Washington ndakeka nubwo perezida Biden yanze kumwakira ariko nawe Kagame yakoze ibye n'abazungu bamushyigikiye cyangwa n'abirabura bariya bo muri Black Caucus b'abanyamerika b'abakongresiste ruriya rugendo rwa Paul Kagame mu minota mike rwose uruvugaho iki hari icyo rumumariye cyangwa nko kuvuga ati reka ngende nebe ko nabeshya utundi tuntu twatuma bangarukira nk'uko wabibonye nk'uko wabyumvise mu magambo make kuko igihe twihaye ndabona kiri kurenga kandi ntabwo nagutwara umwanya wageneye ibindi urakoze ijambo ni ryawe rero urakoze cyane ibyo bya rwanda bya breakfast US breakfast prayer biriya nabyo ni ibintu byashekeje abantu urabona ko umugabo ni ifoto yashakaga yarayishakaga ariko agira ibyago ntiyatumirwa mwabonye ko aho byabereye n'aho ibyo ba Biden babikoreye n'ahantu hatandukanye ahubwo habaye ikintu twaje kubonamo ko ari wa mushufi w'umusenateri uwo bita Bill Nelson niwe wateguye kiriya kintu mwabonye ko umuyobozi wari ukomeye wari uhari ni gavana wa leta ya ntuza ya Virginia uwo bita Youngkin niwe wenyine wari uhari niwe muntu wari ukomeye kwereka ko mu by'ukuri we ni ifoto yashakaga kugira ngo aze hariya n'ijambo ryavugiye mwabyumvise cyane ko rwose yigisha yavuze ku by'Imana mu gihe mubizi ko azamuka i Musanze yakumva abapasiteri barimo kubwiza ati mugende mucumukura ibyo bintu mwaramwumvishije za kibeho kw'ibyo gusenga rwose avuga ngo abantu bajya gusenga ubukene mu by'uko ibyo gusenga ubona ko ni ikintu yihishemo kugira ngo arebe ko yatambutsa kugira umwere hariya yavuze ku bintu byinshi cyane asobanura ku mateka yiwe ko yabayeho aramanuka mu ntambara n'iki icyaje gutangaza abantu ni uko hari aho yavuze ko ngo muri jenoside ngo yabujije abasirikare biwe
kugumya kumwereka ibyobo bajugunyagamo abantu mukandeta n'ababuza kugumya kwihorera kiriya kintu abantu benshi bagumye kubitekerezaho bati responsabilite z'ubwicanyi bamurega bw'abahutu yaba ashaka kugira ngo abisunikire kuri bariya basirikare bandi bakuru we asigara ari umwere abantu bibaje impamvu n'icyo yabivugiye n'icyabimuteye ntabwo cyumvikanyemo neza ariko biba byo tukabona ko ari uburyo ashaka kugira ngo ase n'ugarura isura ye imugire umwere we agaruka ari nka mesiya ku mpande zombi haba ku batutsi ati ni njyewe watumye mpagarika jenoside haba no ku bahutu ati ni njyewe wabwiye abaofisiye bose ko bahagarika kwihorera ibi byose ukabona ko ni umukino kandi riya jambo kuba ribonye ririmo ubujanjajanja bwinshi cyane aririza akigarura akagira gute kandi ibyo byose mu by'ukuri ubonye ko yageze avuga ko abahezanguni aribo banahanuwe n'indege kandi abizi neza ko ari we wayihanuye bikwiye ko mu by'ukuri biriya byose ni twa dukino twiwe aba arimo akina n'iki byose ariko ashaka kwigarura isura nziza nta kintu kidasanzwe cyari kirimo gusa ahubwo twibaje tuti ni iyihe nyungu yavanyemo kumva ko niba batamutumiye kujya muri iriya USA breakfast prayer ya Biden kuba ataramutumiyemo akora lobbying atangamo n'amafaranga menshi kugira ngo reba bitegure akajya noneho mu yateguwe n'uriya mushuti we senateri Bill Nelson tukabona ko umushyitsi mukuru wari uhari yari guverineri gavana wa Virginia Youngkin ukibaza uti mu by'ukuri ni iki abanyarwanda bavanyemo hariya mu by'ukuri ntacyo ahubwo imisoro y'abanyarwanda yaragendeye kubera yuko aba yishyuye amafaranga menshi cyane kugira ngo ashobore gufata n'agaspeech gatoya hariya ariko we akaba atekereza ko abagira ngo agumye yereka abanyarwanda ko agikomeye ko n'abanyamerika kibafiteho ububasha kugira ngo wumvise ko yanigereranyije na Joseph avuga ko si Joseph harya wagiye muri Egypte akaza guta ndumva ari we yavuze ariko yashobora kuvuga n'abandi yashobora kuvuga na Moise byose ibyo aribyo byose yigereranyije nk'umutagatifu wakirije abayisraheli akabacyura akanabamara inzara urumva ko byari bigamije mu by'ukuri kwishyira imbere ariko iriya disikuru ya Kagame ngewe nzareba ukuntu nakubwira wenda tukayigarukaho ijambo kurindi kuko huzuyemo ibinyoma byinshi we nta kintu kibi yakoze abandi bakoze bibi n'ubu kandi ati hari amagambo y'urwango disikuru z'urwango zikwirakwiye mu karere ku buryo dutinya ko hashobora kuba indi jenoside mu by'ukuri niyo misiyo yari yamujyanye kujya gutangaza nyine ko muri Congo ngo bategura jenoside kandi babonye ko na mucuti we uriya congressman Carson nawe yabisubiyemo avuga ko ngo muri Congo bashaka gutegura jenoside yo kwica minorite bashaka kuvuga minorite tutsi banyamulenge ibintu byagaragaye ko nta minoriti iba muri Congo ibintu byagaragaye ko biriya byose ari ukugira ngo Kagame abone impamvu zo gutera Congo no kugumayo ibyo nabyo wenda wabivugaho akanya gato hanyuma tugasoza ikiganiro cyacu urakoze ibintu bitwaza hariya natifu ya jenoside urabona ko yateguye intambara niwe wagiye kubivugira hariya muri mu badepite biwe ababwira ati kongiriya ni umurambo nzinjirayo nta n'uburenganzira nzabisabira none agezeyo amanitse agati yicaye kukamanura biramusaba guhaguruka arimo arakubita mu barobisiti biwe ngo bajye kureba uburyo byakwitwa ko ashoboye kuvuga ko agiye kuba jenoside byatuma haba ibintu bimeze nk'ibikikirano n'ibiki byose kugira ngo bazabone uko asohokamo ibi byose yabuze ukuntu asohoka muri kiriya kibazo ukabona ko mu by'ukuri jenoside arimo kuvuga ni uko ingabo ziba nyine ntazi ukuntu bariya bagabo biwe nabo bafatanyije kwiba kuko b'abazungu bose bonye bari muri kiriya gisare ni ibisambo by'abazungu bafatanya kwiba imitungo ya Afurika ni abarobisite biwe n'ibiryo nizo za mafia tujya tubabwira za ba imperialiste na ya makompanyi mid corporation companies baba bafatanya mu by'ukuri umushinga bari barawize bazi ko bagiye kubona amabuye y'ubuse za rubaya
uzamasosi yarabuze za Bukavu za muri Sud Kivu hose n'iki na expectation bari bafite na mabiliyoni zagomba kuzajya bacukuramo y'amatoni, none ukabona yuko mu by'ukuri umushinga waguye mu mazi, ikiraro cyaguye mu mazi, kubona ko ari ikibazo bafite buriya ntubone ngo bavuga ngo hari ubwo ngo bari banyamuke bashaka gushira. Ibyo ntibishoboka. Muri Kongo hari amoko 550 kandi bose ni ba minorite, ni bose ni banyamuke, ntazagira ukubeshya. Kongo ifite amoko 550 kandi nta bwoko buhari wavuga ngo buriganje cyane ku buryo bwa marubuni, ntabwo bishoboka. Ibyo byose ni ikintu kitazashoboka muri Kongo. Ahubwo ikibazo bafite ni uko ibyo bashoye muri Kongo byose bigiye kuhashira, bakaba bagiye kuzatahamo amasa. Bari abasirikare ba Kagame bari hariya, akaba atarimo kubona exit bazasohokeramo, ariko bashoboye gusohora ikintu cya biwe ndivuga iti muri Kongo dukure ku buryo hataba jenoside n'iki, we yaprofita akabona uburyo igisirikare cye kizasohokamo. Ndarimo ndabibona muri iyo sense ko barimo gushaka kugira ngo barebe ko bamubonera exit yazasohokeramo bitwaje icyo kintu, ko ariyo mpamvu ahari noneho bakaba bajya mu masezerano bati sohokamo noneho nta kibazo, tubona jenoside itakibaye. Jenoside yararirimbye i Burundi kandi ari ugiye kuyitangiza, ariko Abarundi bamenge baryamira amajanja babihurizamo na hariya iyi ntambara gitangira, izo gahunda yari afite muri bariya bagogwe babyibuka ko aribyo byari bihari. Ariko ibi byose uriya musenateri mushuti we arirengagiza ko kishishe, ahubwo par contre RDF 23 raporo za Rune zirahari zinashinja abasirikare 8 b'abajenerali ba Kagame bazabazwa kiriya kibazo cya kishishe, b'abaturage 370 bapfuye bishwe, harimo abana, abakecuru n'iki. Ibi byose urabona ko mu by'ukuri intambara afashe indi step, ntabwo nkeka ko abariya abasenateri bayifiteho ijambo. N'Amerika ubwayo intambara ntabwo ikiyifiteho ijambo, kubera yuko hajemo abandi bajuweri, hajemo abandi bakinnyi, aho turimo tubona ko Uburusiya n'Ubushinwa bwayinjiyemo ku buryo Amerika idashobora kuza ngo itegeko ngo ndavuze ngo Kagame ngo genda, kubera iyi ntambara yahindutse cyane. Ubungubu turimo turayibona muri bya bihugu bitanu bya super power, aho dushobora kuba tubona Abarusiya n'Abashinwa, tukabona Abafaransa batabyumvikanaho kimwe n'Abanyamerika. Ni ibintu turimo tureba, ariyo mpamvu ubona ko strategy mu buryo bwa geopolitike umuntu bita Paul Kagame umushinga wiwe na expectation bari bamutegerejeho byarangije kugwa mu mazi, ariyo mpamvu urimo kureba bashakisha uburyo bazabisohokamo byitiriwe ikindi kintu. Iyo jenoside arimo kuvuga ntayishobora kuba kubera yuko hari na munisipira hari nta kibazo cyazabona. Urakoze cyane Muvandimwe François Mutuyemungu, ndagira ngo nibutse ko iki kiganiro cyakozwe ku bufatanye bwa radiyo Ijwi ry'Ibiyaga Bigari na Radiyo Ubumwe François Mutuyemungu wabereye umuyobozi. Si ubwa nyuma kandi tuzajya tubagezaho n'ibindi biganiro turi kumwe cyangwa harimo abandi batumirwa bahagarariye ayo maradiyo n'andi yandi dukunze gukorana. Ndagushimiye nanone, ariko niba ufite ubutumwa bwa nyuma wageza ku Banyarwanda, ku bakunzi bawe n'abakunzi b'ayo maradiyo ukunze kuganiriraho, wabagezaho ubwo butumwa noneho tugasoza ikiganiro cyacu. Murakoze Bwana Ambasaderi. Icyo nabwira Abanyarwanda ni uko igihugu cyacu kirimo mu by'ukuri oredi kiri mu bihe bibi, aho turimo tubona ko izi ntambara zibyanze bikunze zagira ingaruka ku baturage bacu, kuko ntabwo tuzi uko zizarangira. Nibyo bavuze ngo uteza intambara ariko ntabwo umenya, utangiza intambara ariko ntabwo umenya uko zirangira. Byose Paul Kagame yabitangiye azi ko ari ya Kongo bari baragize umwana bakubitaga igihe bashakiye, ariko ukabona ko yabagarukanye, ukabona ko mu by'ukuri tutazi, kuko isaha n'isaha ishobora gushiduka yageze mu rugwiro. Kandi ibi byose niho birimo bisa n'ibyerekeza, kuko izi ntambara nibyo bavuga ngo urayitangiza, ariko ibindi bigenda bizizamukiraho ntawe ubimenya. Ushobora kuzashaduka umunsi umwe yageze no mu gihugu cyacu, urumva ikibazo cyawe kivuyemo, kandi ntibeshye cyane, ntabwo naba nibeshye cyane, bigaragara ko iyi ntambara byanze bikunze Kagame mu buryo yayiteguyemo izamusanga mu rugwiro byanze bikunze, kereka nashyira ubwenge ku gihe n'abo ba imperialisti bakora nandi bakamubwira bati sohokamo, kandi uburyo ntarimo kubonamo ariko ibona igihugu kigoswe kuriya, yaba Tanzania, yaba Burundi, uvuga buti twebwe turiteguye, yaba Kongo, ukabona uko ibintu bimeze,
byanze kumva intambara igomba kuba kandi igihe kuzasiga isomo mu banyarwanda aho mvuga ngo bari abasirikare bakagombye gushyira ubwenge kugira bakamenya ko nyuma ya Kagame hazaba urubanza ari abo badepite n'abasenateri batavugira rubanda bakagombye kumenya ko nyuma ya Kagame hari byinshi bazabazwa kubera ko izi ntambara bazishyigikiye n'abirwa bazogeza ariko tubizi neza ko ari mu nyungu za Paul Kagame n'aba bazungu na biriya bisambo bafatanya kwiba imitungo ya Kongo ariko bakabishyira muri narrative y'ubwoko cyangwa ya jenoside ariko tubizi twese ko iyo bavuze jenoside ntabwo ari bariya batutsi bo muri Kongo bavuga ni ariya mabuye ya koruta abarirwa hariya muri rubaya Kagame yambuwe na Felix akaba bibona bishyize mu kangaratete cyangwa mu kaga abana b'abanyarwanda aho navuga ngo iki ni igihe cyo kwitandukanya n'imigambi mibi yose kandi abwirwa benshi bakumva na beneyo batazashyira ubwenge ku gihe nkeka ko amateka hari icyo azababaza murakoze murakoze cyane nanjye ngire badukurikiye inshuti za radiyo ijwi ry'iyaga bigari na radiyo ubumwe ko tuzakomeza kujya tubagezaho ibiganiro nk'uko mu kanya nabivuze ngire kandi inshuti zacu z'abanyekongo bumva ururimi rwacu ko tubashyigikiye mu ntambara batejwe n'igihugu dukomokamo kiyoborwa n'umwanzi w'umubisha Paul Kagame umwicanyi umusogosi nk'uko umuvandimwe wacu akunze kubivuga ahombe nyamuhombeza turagira rwose ngo tubabwire ko tubashyigikiye ko dushyigikiye igisirikare cya Congo atari ukugira ngo kijye kwica abanyarwanda ariko tugishyigikiye kugira ngo kibuze abicanyi bakomoka mu gihugu cyacu kujya gusogota abanyekongo dushyigikiye kandi abazalendo ni rubanda bishyize hamwe bati turwanire imiryango yacu turwanire ubutaka kugira ngo umuturanyi mubi adakomeza kutuvogera nk'uko yavogereye igihugu cyacu kuva muri 1996 kugeza aya magingo turabashyigikiye abazalendo mukomere wikendi nziza rero Francois Mutuyemungu hanyuma naho ubutaha murabikoze cyane.